Murakoze, tugiye gutangiramo icyiciro cyacu cy'uyu munsi rero kuwa gatanu. Icyigisho cyacu kuwa gatanu kikaba gifite umutwe ubutumwa bw'abamarayika batatu. Tumaze icyumweru cyose twiga ku rufatiro rw'ingoma y'Imana cyo kwibukwa kiboneka mu byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 17 avuga ngo ikiyoka kirakarira wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu Iki cyo kwibuka rero gifitanye isano cyane n'isomo twiga uyu munsi, nubwo kirifitanye n'icyumweru cyose twize. Isomo twize twiga uyu munsi ni ubutumwa bw'abamarayika batatu n'uburyo ari ingenzi cyane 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 mu gihe kirangiza cya nyuma, n'uburyo nyine bifitanye n'isano ibyo twabonye ejo, ikimenyetso ejo bundi n'ejo. Hari amategeko twabonye y'ibi amategeko n'ubuturo bwera, noneho hari aho twize isabato n'amategeko, ejo twize ikimenyetso cy'inyamaswa. Uyu munsi rero iki cyigisho tugiye kwiga muri makeya ni uburyo isabato ifitanye n'ikimenyetso cy'Imana n'ikimenyetso cya Satani. Reka dutangire dusoma. Mu byahishuwe 12 umurongo wa 7, marayika wa mbere avuga n'ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Nimuramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ibi akaba ari byo tubona ko ari ukuramya umuremyi. Turamye iyaremye ijuru n'isi. Niba atwibutsa ko tugomba kuramya uwaremye, ni ukuvuga ko hari abandi bashobora kuba baramenya utararemye. Ni ibintu bibiri biri contrast. Ubwo rero hano haragaragara marayika ari guhamagarira abantu kuremya, abibutsa kuramya uwaremye, kubera yuko igihe cyo guca amategeko iteka cyari kigeze. Bisobanura ko hari abandi baramenya bataramenya umuremyi. Marayika wa kabiri aravuga ati, iraguye iraguye Babuloni. Muzi ko ari ubutumwa bw'abamarayika batatu. Marayika rero wa kabiri, marayika wa mbere avuga nyine uriya ngo nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye, ngo muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Uwo ni marayika wa mbere. Wa kabiri rero akavuga ngo iraguye iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo, biboneka mu byahishuwe 14 umurongo wa 8. Babuloni ihagarariye imikorere y'ubuhakanyi y'idini ryaguye ryanze ubutumwa bwa marayika wa mbere, rigahitamo uburyo bwo kuramya bw'ikinyoma. Marayika wa mbere ufite yaje yibutsa abantu kuramya Imana yaremye, kuramya Imana y'umuremyi, kubera ko yari yabonye yuko hari abantu bari kugenda babyibagirwa. Abibutsa ko hari umuremyi, hari Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Aravuga ati, ni mari yo muramya kubera ko igihe cy'urubanza kirasohoye. Abantu banga kumva. Banze kumva rero, kandi bitwa ko ari idini ry'Imana, ari itorero ry'Imana. Banga kumva, banga kumwumvira, barakomeza mu migenzo yabo bari barimo, haza marayika wa kabiri. Aravuze ati, iraguye iraguye Babuloni. Abibutsa ati, muraguye, mwanze kumva marayika wa mbere, none muraguye. Ya Babuloni, wa murwa ukomeye wateretse inzoga amahanga yose, inzoga z'ubushukanyi, inzoga z'ibinyoma, inzoga z'amayobera n'ibintu bidasobanutse,
kandi hari Imana yaremye ijuru n'isi. Aho niho duhita tubona ukundi kuramya kuje. Hari itorero, hari ukuramya Imana yaremye ijuru n'isi, hari n'ukundi kuramya. Ubwo rero uyu marayika wa kabiri yarabibutsaga ati, muramenye Babuloni muraguye, mumazwe no kwitereka inzoga, mugasinda nyine n'iruba ry'ubusambanyi bwanyu, mukibagirwa Imana yaremye. Babuloni rero ihagarariye idini ngo ryanze ubutumwa bw'amarayika wa mbere, rikihitiramo kwibera mu binyoma no mu bintu byayo binejeje umutima wayo, ako bitajyanye no kuramya nyako kw'Imana. Ngo niyo mpamvu mu Byahishuwe 14 umurongo wa 9 kugeza ku wa 11 hatuburira kugira ngo twirinde kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Inyamaswa n'igishushanyo cyayo dukurikije uko iryo dini ryagiye rigwa, rikirageza mu butumwa bw'amarayika wa mbere, ntiryumvire ndetse n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, niko ryagiye ryikorera igishushanyo cyayo. Ahandi muri Bibiliya hakavuga ngo akura imbaraga ze ku kiyoka. Ubwo rero hakaba hajemo kwiremera ikimenyetso cyayo. Banza ikimenyetso Imana yaduhaye, ejo twaze tubona ngo ikimenyetso cy'Imana n'ikimenyetso cya Satani, igihe byatangiriye, igihe uburyo byaremwe. Ubwo rero biremera igishushanyo cyabo, ikimenyetso cyabo, ndetse bagitereka amahanga kugira ngo amahanga nayo nyine agire uruhande ahagarara. Donke nabo bishakira abakiriya, niko nabo abafana. Noneho rero hano bakatubwira ngo muri mu Byahishuwe nyine bakatubwira ko tukwiriye kwirinda icyo kimenyetso cy'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Aha hagaragazwa amahitamo abiri ahabanye kuramya umuremyi cyangwa kuramya inyamaswa. Buri muntu wese utuye ku isi, uyu mubumbe w'isi, utuye kuri uyu mubumbe w'isi, azafata icyemezo giheruka kandi kidasubirwaho cy'uwo azumvira, Yesu cyangwa Satani. Muri makeya biroroshye cyane turi kureba Yesu mu maso kumuhitamo. Biranoroshye cyane turi kureba Satani mu maso kumwanga. Ako hano muri ibi bintu biri muri iyi ntambara iri kurangira, ntabwo Satani azahagarara hariya na Yesu ngo bahamagare ngo yemwe bantu nshaka naze, abajya abashaka kujya kwa Satani. Nakumwe ku mashuri bajyaga batugira bakagaragarika abana babiri bazi kwiruka cyane, ubwo ariko habaga arimo umwana uzi kwiruka kurusha uwundi, bakavuga ati nimuhitemo aho mujya. Abana benshi bajyaga kuri wa mwana w'inkwakuzi uzi kwiruka bizwi, n'ubwo undi yabaga abizi ariko uwo yabaga ari umwana nyine uzwi ko ari anyaruka, bose ukabona bamwirunzeho. Ntabwo ari uko bizaba bimeze rero ku gihe, nta nubwo ari uko bimeze muri iyi minsi, twe kubishyira no muri fitirere ga, niko biri kumera muri iki gihe. Ntabwo ari uko bimeze, Satani ntazaza direct, Yesu ntazaza direct, ariko bombi bafite ibimenyetso byabo, bafite ikibaranga, bafite kashe yabo cyangwa ikirangantego cyabo. Rero buri muntu wese utuye kuri iyi si azahitamo byanze bikunze. Kadukomeze, tuzahitamo kandi bitewe n'icyo duhisemo, tube duhisemo Yesu cyangwa Satani. Reka dusome mu Byahishuwe umurongo wa 12. Hari ikibazo duhora twibaza, hari umumama tujya dusengana ukunda kukibaza, izina rye riranshitse, avuga ati njyewe nibaza uburyo tuzabasha guhagarara. Iyo turebye intwari zatambutse, tukareba uburyo bishwe n'ibintu baciyemo, ukibaza utari ko buriya babicagamo gute kandi bagahagarara pe, ntibahungabanye, ntibanatekereze inshuro ebyiri kongera kwisubiraho, bagahagararira Yesu by'ukuri. Dore ngiki igisubizo rero nahise mbitekerezaho ndavuga nti bityo bintu turabishakisha, kandi Bibiliya yaduhaye igisubizo cya byose. Ibyahishuwe igice cya 14
umurongo wa 12 aravuga ngo aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Iryo jambo nk'ukwa Yesu, hari ukwizera Yesu, ni ukwizera Yesu uga kumwizera, hari no kugira kwizera nk'ukwe. Iyo ni next level. Ntabwo bikiri kwizera Yesu, ahubwo byazamutse bigera kugera kwizera nk'ukwe. Wibuke ko Yesu ari Imana. Ni gute rero dushobora kugera ku kwizera nk'ukwa Yesu? Reka tubanze dusome iki kibazo batubajije ngo ni ibihe bintu bibiri biranga abanga kuramya inyamaswa? Kuki ibyo byombi ari ingenzi cyane? Tubonyemo ibintu bibiri. Tubonyemo kwitondera amategeko y'Imana no kugira kwizera nk'ukwa Yesu. Imana izagira ubwoko bwo mu minsi y'imperuka buzayibera indahemuka mu gihe cyo kurwanywa gukomeye ndetse no gutotezwa bikoranywe ubukana mu mateka y'isi. Mwibuke ko ngo hazabaho umubabaro utarigeze kubaho kuva w'isi yaremewe. Nk'uko ibyo tubona byose, ziriya ntambara za kabiri, abakabiriza, ibiriya byo kwicwa kw'Abayisraheli, bayita ngo iki, ariyo babishe bakabica ku isi yose, tukagenda tukajya muri Jenoside yo mu Rwanda, n'iki kindi kintu kibi cyabayeho? Biriya bya Hitler yakoze, iki kintu cyabayeho kibi cyane? Kugwa kwa Yerusalemu, igihe babagotaga bakarya abana babo, umubyeyi akajya abyara ahita arya umwana, cyangwa se bakabagarika ibihe byo kurya. Uwo mubabaro, mutekereze umubabaro twebwe tureba tugashishwa, urumeza rukazamuka. Uwo mubabaro utegereje abantu b'Imana ngo ntabwo wigeze kubaho kuva aho isi yaremewe kugeza icyo gihe. Kandi hahandi na Yesu yavuze we ubwe ngo iyo minsi itagabanywa, nta n'umwe wari gusigara agihumeka. Uwo ni we mubabaro utegereje abantu b'Imana. Ibyo rero niyo mpamvu nahise mvuga ngo ni gute dushobora guhagarara muri uwo mubabaro kandi ntitugwe. Imana rero ntabwo ibeshya, iravuze ngo muri iyo minsi igoranye y'umubabaro utarigeze kubaho, hazabaho abantu b'Imana, ubwoko bw'Imana bw'indahemuka. Iyo tubyumvise ibi rero bituvuga ngo yaba nanjye narindimo. Ariko bafite kondisiyo, bafite kondisiyo kugira ngo bagere kuri ubwo budahemuka, ngo binyuze mu mpano yo gukiranuka kwa Kristo. Gukiranuka kwa Kristo kwa kundi kwatumye agera no ku musaraba. Kurya kwenyewe kudafunguye nyako kwa nyirako nyine Imana. Uko konyine niko abo bantu bagomba kuba bafite, ngo bazabaho imibereho yuzuye ubuntu kandi yumvira. Ako binyuze hehe? Binyuze mu mpano yo gukiranuka kwa Kristo. Azafata kwa kwizera kwe na kwa gukiranuka kwe akubahe. Aho nahise nibuka umusaza witwa Walter Weiss ukunda kuvuga ngo abivuga gute we, hari ukwizera, sinzi ukuntu abivuga. Soni yari aho hafi ra, niba Soni yari hafi abyibuke. Hari ukwizera Yesu atwambika kumwe umuntu aba akimara righteous imputed na imparted. Hari ukwizera Yesu aduha ukimara kuvuga uti ndamwizeye, ndashaka kureka ibyaha, koko ndahita guhanaguraho ibyaha ukamera nkaho utacumuye. Ariko noneho hari n'ukundi gukiranuka kwa buri munsi tugenda dukura, agenda guhindura atari ukubera ko ubikwiriye, ari ubwo ahubwo kubera ko wabyemeye ukanahitamo ko abigukorera, kuko niwe wenyine ufite ububasha bwo kuduhindura. Noneho iyo
imparted righteousness hari na imputed. Imputed ni ya yindi ituma ahita aguhagarara, noneho imparted ni ya yindi ukura uhinduka nka Yesu we ubwe. Ariko nta muntu n'umwe ushobora kubikora, ni Yesu wenyine ushobora kubidukorera. Iyo mpano rero, iyo mpano ni izatuma umuntu ahagarara kuri uriya munsi, kuri icyo gihe, muri icyo gihe nyine. Reka dukomeze ngo binyuze mu mpano yo gukiranuka kwa Kristo bazabaho imibereho yuzuye ubuntu kandi yumvira. Kuramya umuremyi bihabanye no kuramya inyamaswa, bihabanye no kuramya inyamaswa kandi bigaragarizwa mu kwitondera amategeko y'Imana. Babantu birirwa bibaza ngo kubera iki muhora muvuga amategeko? Amategeko yarabambwe. Amategeko ntabwo yabambwe kandi nabo barayemera. Iryo batemera ni rimwe gusa, ari ryo ry'Isabato. Nyamara iryo ni ryo ryerekana umuremyi uwo ari we, ni naryo ry'ingenzi cyane, kuko ni ryo ryerekana nyine umuremyi uwo ari we. Ni ryo ritwereka ko hari power ebyiri cyangwa se imbaraga ebyiri muri iri sanzure. Hari itararemye ishaka guhuguza, hari iyo mbaraga itararemye y'ikiremwa nayo ishaka guhuguza, hari n'umuremyi. Uwo ni we dukwiriye kuramya. Iyo sabato rero niyo yonyine itwereka uwo muremyi, kuko itwibutsa yuko mu minsi itandatu Imana yaremye ibintu byose turibona kuri iyi si, ari ibyo tubona, ari n'ibyo tutabona, no mu isanzure. Noneho ku munsi wa karindwi ikawushyira ku ruhande, kubera twebwe ubwoko inyokomuntu, ku bwacu ikawuturemera kugira ngo tugirane umushyikirano nayo. Iryo ryonyine rero ritwibutsa Imana umuremyi wacu, ni ryo bashyira ku ruhande. Noneho rero amategeko y'icumi uko icumi ari amategeko icumi uko ahagaze, abo ubwo bwoko buzaba bwambitswe kwizera kwa Yesu. Ntabwo ari kwizera muri Yesu, ahubwo ni ukwizera kwa Yesu kuzaba kwabambitswe. Bizaborohera cyane kwitondera, kandi ari no mu bihe bikomeye. Reka nkomeze ngo umuremyi kuramya umuremyi bihabanye no kuramya inyamaswa, kandi bigaragarizwa mu kwitondera amategeko y'Imana. Iyi ntambara iheruka yo kumvira Kristo cyangwa kumvira inyamaswa ishingiye ku kuramya, kandi Isabato niyo pfundo ry'iyi ntambara ikomeye iri hagati y'icyiza n'ikibi. Satani azi ipfundo, Satani ni umunyabwenge, niyo mpamvu yirirwa yibagiza abantu icy'ingenzi. Abo bayoboke b'Umukiza biyemeje ntabwo bazizera Yesu gusa, ibyo ni byo navugaga. Hari ukwizera Yesu ariko bo ntabwo bazaba bamwizereye gusa, ahubwo bazanagira kwizera kwa Yesu. Kumva ukuntu ibyo binari bitangaza, nicyo gisubizo cya kindi duhora twibaza ngo bariya abantu bahagarara gute, bakabica, bakabatwika, bakabakongora. Babaga barenze kwizera Yesu, bageze kuri levo yo kugira kwizera kwa Yesu. Ni nabyo rero muri levo babo ni bo bakurikiza amategeko icumi, bitondera amategeko y'Imana, bakagira kwizera kwa Yesu. Ni ukwe kuba imparted kuri bo. Ngo kwizera kwa Yesu ni ukwizera kwimbitse, kwiringira cyane, kwiyemeje cyane, ku buryo abadayimoni bose b'ikuzimu ku buryo abadayimoni bose b'ikuzimu ndetse n'ibigeragezo byose byo ku isi bitabasha kukunyeganyeza. Uko niko kwizera kwa Yesu, kwa kundi kwatumye amanuka akava mu ijuru, akaza bakamukubita, bakamwambika ubusa, bakamubamba, agapfa kugira ngo dukizwe. Ukwizera kw'Imana yonyine, nta n'ubundi, nta n'ikindi kiremwa. Nk'uko Yesu yaducunguje amaraso, yari yo yonyine yonyine yashoboraga kudukiza, no kwizera kwe konyine konyine niko gushobora gutuma duhagarara tudatsinzwe.
Ikibazo rero, uko kwizera twakugeraho turabibona, ariko twaranabibonye. Niyo abadayimoni bose bahaguruka, Satani akaza akagufesinga amaso imbone nkubona, akakureba mu maso akakubwira ati ninjye Satani ndaje, nta kintu biba bikubwiye, ahubwo aragutinya kubera uko kwizera kwa Yesu. Hari ababashije kubigeraho, bivuga ko natwe bidushobokera rwose. Ngo ni ukwizera kwiringira igihe kudashobora kureba. Ni ukwizera kwiringira igihe kudashobora kureba. Kukizera igihe kutazi impamvu. Kandi kukizera igihe kudashobora gusobanukirwa. Uko kwizera kwa Yesu ni impano duhabwa kubwo kwizera. Hano hari ibintu bibiri. Iri somo ni ryiza cyane. Uku kwizera kwa Yesu tuguhabwa kubera kwizera. Ushobora kwibaza uti, bishobora gute ko wabona kwizera kwa Yesu ari ukubera ko wizera? Yesu mwibuke abaza umuntu, sinzi umuntu yabazaga ngo ese wizeye ibyo? Ugomba kwizera ko ikintu kiri bubeho noneho kikabaho. Ibyo rero ni ibanga ry'Imana, ni ibintu Imana idukorera. Tugomba kubanza kwizera, tukizera Yesu kandi tukizera ko ashobora kuduha uko kwizera kwe. Hari ibintu bibiri. Ntimwumve ko kwizera kwa Yesu ari ko kwizera Yesu. Oya, biratandukanye. Kwizera Yesu ni ibidukora buri munsi. Twizera ko ari Imana yacu, ari nawe mucunguzi wacu. Ariko uko kwizera kwa Yesu kurakura, Yesu akagukuza, akageza aho akaguhindura nk'ukwe ubwe Imana yaturemye, umuremyi wacu doge tuzayigira duhinduke na Yesu. Nta nubwo twakwiriye kubukira mu gihe kizaza, ahubwo twari dukwiriye kuvuga ngo dukwiriye guhinduka umwe na Yesu. Iryo rero ni ryo banga rituma aba mbere bararenganyijwe bakabishobora. Ngo uko kwizera kwa Yesu ni impano duhabwa kubwo kwizera. Twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ariko ntabwo ari aho bigarukira, ahubwo biri deep cyane, birinjira kure cyane tudashobora kumva. Kandi dushobora kubyumva kubwo kwizera. Kuzadufasha guhangana n'ibigeragezo biri imbere yacu. Uko kwizera kwa Yesu duhabwa no kwizera kuzadufasha. Sinzi niba muri kubyumva. Kuzadufasha guhangana n'ibigeragezo biri imbere yacu. Ngo igihe urugamba ruheruka ruzaba rutangiye, tukagerwaho n'ibihano mu by'ubukungu, gutotezwa, gufungwa ndetse n'urupfu ubwarwo, kwizera kwa Yesu kuzadufasha gushikama muri ibyo bihe biheruka kugeza ubwo Yesu azagaruka. Amen. Ngo ni mu buhe buryo uyu munsi Imana iri gutegurira kwizera kwawe ibigiye kuzabaho mu gihe kizaza? Igisubizo rero rezime ni uko tudashobora kwitegura twebwe ubwacu ibihe bizaza. Ni Imana yonyine ishobora kudutegura, igafata kwizera kwacu ikaguhindura ukwayo. Ni Yesu wenyine ushobora kubidukorera, kugira ngo duhagarare tudashikamye, dushikamye nako tutanyeganyega. Kandi ikindi ni uko tubasha utu tugeragezo twa buri munsi no kwizera kwacu kwa buri munsi kugomba gushyirwa muri test buri munsi. Hari umupasitori wavuze ngo niba utihanganiye kubura umuceri wa saa sita, ukumva ko isi kurangiriye, ushobora gukora ikintu cyose kugira ngo ubone ibiyiko bingahe by'umuceri. Ati ni gute wakwihanganira umuntu afite umupanga urabagirana agiye kugutema ijosi? Ibyo rero twahoraga tubyibaza, dore ngiki igisubizo. Buri munsi, yemwe bantu, iyi saha irakomeye cyane, gusenga birakomeye, aya magambo tuba twiga arakomeye. Iki ni ikintu navumbuye uyu munsi, wenda mwebwe mwari mwarabyumvise ko hari ukwizera Yesu, ariko hari no kwizera
nk'uko kwa Yesu tugomba guhabwa. Iyo ni etape iri hejuru, ariko aya masaha duhura, gusenga, kuganira ku bintu by'Imana, burya ni ibintu bikomeye cyane, bigenda bitwongerera kwizera kwacu, kandi uko turushaho kwizera muri Yesu, ari nako bizaba bimworoheye kutushyiraho cyangwa kudukuvura cyangwa kutworosa n'uko kwizera uko twe ubwacu ntabwo twabishobora. Umwanya rero ni uwacu ngo tubiganireho. Imana ibahe umugisha. Njye nafashijwe cyane n'iki cyigisho cy'uyu munsi. Mureke tuganire rero. Murakoze. Mufungure mikoro ntabwo turi benshi. Mwese. Noera, Muzehe, Mama Mike. Sinzi niba mwanya umvaga. Wakumvaga neza. Murabyumva gute icyigisho cy'uyu munsi? Mwajyaga mubitekereza kwizera kwa Yesu no kwizera muri Yesu? Mufungure tuganire Noela Muzehe na Mike. Ntabwo turi benshi. Cyangwa se turangize niba nta kindi tuvuga. Niba nta kindi tuvuga rero ubwo tugiye gusenga, ndumva mucecetse cyane. Noela, Karame Claudine. dusenge twarangije. Urakoze, njye numva nta kindi nakongeraho uko wabisobanuye neza. Hari ukwizera Yesu, hari no kwizera nk'ukwa Yesu, kandi nk'uko twabyize twiga bariya bagorozi ba Huse na ba Luteri na ba Zwingli, twabonye ko bagize kwizera nk'ukwa Yesu, aho batotejwe bakemera gutwikwa ari bazima. Byagaragaye no ku ntumwa, nabyo turabizi urupfu rw'intumwa ukuntu zapfuye bazizira kwizera nk'ukwa Yesu. Natwe nicyo tugomba kugeraho. Mbega natwe tugomba kugera ku kwizera nk'ukwa Yesu. Kumwizera twaramwizeye, kuko n'ubu tuba twaje kwiga ijambo ry'Imana kubwo kwizera, ariko tugomba kugera ku rugero rwo kwizera nk'ukwe, aho tutazakubitwa n'umuyaga n'utuntu twose tw'udufutifuti. Numva byose wabisobanuye, ibyo nsubiyemo nabyo byose wari wabivuze. Imana ishimwe, urakoze. Nuko kwizera kwa Yesu ntabwo ari twe tukwiha, twe tugomba. Akabazo gato Imana batubwira ko nyine bagitegura ibintu no mu kibazo ngo ni mu buhe buryo uyu munsi Imana iri gutegurira kwizera kwawe ibigiye kuzabaho mu gihe kizaza, kandi Imana batubwiye ko abayoboke b'Umukiza ari abiyemeje kujya kwizera Yesu, batizera Yesu gusa ahubwo bazanagira kwizera kwa Yesu. Akanadusobanura nk'uko Claudine yabisobanuye neza, kwizera kwa Yesu uko ariko kwimbitse, kwiringira cyane, kwiyemeje cyane, ku buryo n'abadayimoni bose bikozemo, ndetse n'ibigeragezo byose byo mu isi bitabasha kukunyeganyeza. Urumva kwizera, ibyo wavugaga Claudine, ko kwizera kwa Yesu no kwizera Yesu ni ibintu bibiri bitandukanye. Ibintu bibiri bitandukanye. Kwizera Yesu mu buzima busanzwe twe tuvuga ko twizera Yesu, ko twizera Yesu, aho kugira kwizera kugeza kwa Yesu. Kandi na Yesu yaravuze ko abigishwa bati muramutse mugize kwizera mwakwimura uyu musozi, kuko nakoraga ibitangaza namwe mwakwimura imisozi, kuko nuko akabuto ka sinapi mwakwimura imisozi. None kugira kwizera kwa Yesu kuzatubashisha ibi byose, kuko akantu gato karakoma tugapapaza, akantu gato kakoma ukumva ucitse intege, ukumva urihebye, ukumva birakuyobeye. Umuntu akaba rero adufite kwizera kwa Yesu kugira ngo tukugereho. Uko kwizera turasabwa iki? Biragenda gute? Ndumva icyo kibazo ndimo kwibaza, kugira ngo tugire uko kwizera kwa Yesu twe tuzakugira igihe cyageze cy'akaga. Oya, Ese bahari ahantu hari abavuze mu migisho, bavuze ngo ni process, ni Imana igenda idukorera buri munsi. Dutangira mu kwizera Yesu, ariko se amadina angahe
cyangwa abantu bangahe kuri iyi si bavuga ngo twizera ko Yesu ahari turamwizera, ariko noneho kugira ngo birenge hariya, kuko hariya uhigumiye udafite kwizera nk'ukwa Yesu, Satani yagutsinda. Siko bamaze kutubwira, bivuga ko hari igihe Satani we bimushimishije twigumiye aho ngaho, aho ngaho guhora turirimba indirimbo z'Imana, tugahora kwisaba, tubikamura ari rutine rwose nta kibazo. Ariko hari ibanga rirenze ibyo, hari uko Yesu yiyambura kwizera kwe akatukwambika, nk'uko yiyambura gukiranuka kwe akaba ari kwa twambika, kuko twe ntidushobora gukiranuka, niko no kwizera kwe kwa kwizera guhumye. Donc kwizera Imana niyo byaba bimeze gute, ni nk'ahandi Yona yavuze ati niyo yanyica nayikomeza nyiringiye. Bivuga ko rero birashoboka, kuko tubona ingero, niba twizera ko Bibiliya ari ukuri, tubona ingero ku ntumwa za Yesu, ukuntu zishwe urw'urubozo, tukabona ingero muri Dark Ages, ba bantu bano bose abatubanjiriza, ababimbuzi bacu abatubanjirije, babita ngo bakina nge kuvuga ngo n'abakurambere, aba badutangiriye mu gihe cy'imyaka y'umwijima. Tukabona no mu bihe byose byahise kuva isi yaremwa kugeza rwose abantu babanye n'Imana pe, nka Henoki, tuve no mu karengane tujye kuri Henoki ngo wagendanye n'Imana kugeza Imana ibonye ko adakwiriye kuba muri iyi si. Bivuga ko yari afite kwizera kurenza urugero twe tudashaka kwiyumvisha. Bivuga ko bishoboka rero, birashoboka, ahubwo se tugomba gusaba Imana ikabiduha, noneho nitugume mu kigare ngo twarakijijwe tukigumira hano gusa turirimba tugira gute? Uko turushaho kwiga ijambo ry'Imana, uko turushaho gusobanukirwa n'icyo Yesu adushaka, uko turushaho kwanga icyaha, kuko dushaka no kubyumva byose ariko tugakomeza tukizirika ku by'iyesi. Tugomba kugera ku rugero iby'isi nta kintu bitubwiye, kugera kuri ku rugero kuba kuri iyi si nta kintu bitubwiye, tubona turi abanyamahanga kuri iyi si. Nk'uko Yesu yabivuze ati muzagira mumwumve muri Fremdeling, wo mugana abaframa niko babyita yingo y'iframa ryakije, muri abanyamahanga cyangwa se ingurukira, ahantu uri urumva atari iwawe, atari n'iwanyu, nta hantu ufitinga na hamwe. Nuko dukwiriye kugera kuri urwo rugero, ariko atari rwa rugero wahita umbaza uti rwa rugero rw'umuntu wumva atakishaka kuba muri iyi si yaramunaniye akiyahura, nibyo nabyo pa, nawe aba yumvise yabaye etranje muri iyi si, ariko ntabwo ari urwo rugero, ahubwo ni urugero kumva ko hari ijuru kandi tukaryizera, tukizera ko Yesu ahari, tukizera ko abana natwe, tukavugana nawe buri munsi, tukamuha umwanya wose mu buzima bwacu, aho niho azabasha kuduhindura. Aho tutamuhaye Nanjye kubaza bavuga uko kwizera kwa yego, komeza mama Mike ubundi bize yahita uko kwizera kwa Yesu ni impano duhabwa kubwo kwizera harabishingo bisobanuye kubwo kwizera ni impano kwizera. duhabwa ngo ntabwo byaba bishatse kuvuga ko utagufite yabwa ati wenda ngiye impano nimba ari impano duhabwa kubwo kwizera ngiye sinagize kwa kwizera ko ntabwo nimba bizaba impano ngiye ntabwo impano nayibonye cyangwa n'Imana iri open Oya, kugira nta ngo nuko ushaka kubimenya kuko ufite uko kwizera nk'uko Yesu mpaka ugeze mu bintu bikomeye, niyo mpamvu biri tricky. Yesu ubu nahagarara ngo njye mfite kwizera nk'uko Yesu, namenye ko mfite kwizera nk'uko Yesu naba ndi kubeshya, naba ndi umuntu. Ni ibintu Yesu adukorera, ni ibintu Yesu adukorera, kuko ntabwo ushobora kumenya kwizera kwawe uko guhagaze utaragera mu kigeragezo kigerageza uko kwizera nyine. Muri kubyumva muzehe, wari ugiye kubyumva. Aho rero umwongera ngize ikibazo bari mu byahishuwe 12 ahari nikubita hasi kumuramya arambwira ati ndi mbata nka mugenzi wawe ugire hamwe abaswe bafite Najuramye yizera ne ko yiwe kwizera kwa Yesu ari umwuka w'ubuhanuzi. none rero ubwo kwizera nk'ukwa Yesu kwizera Yesu kwizera nka Yesu urumva atari ibintu bitatu bitandukanye
kwizera kwa Yesu no kwizera nka Yesu ni bimwe. Ukwizera kwa Yesu, ukwizera kwa Yesu no kwizera nka Yesu ni kimwe n'uko ni ukwizera kwa Yesu nyine, ariko hari no kwizera Yesu. Ya ibitandukanye ni kwizera Yesu no kwizera kwa Yesu Njyewe cyangwa kwizera mbizeyemo, nka Yesu. ariko kwizera nk'ukwa Yesu cyangwa kwizera kwa Yesu ni ukuvuga ko ari ukwizera Yesu afite, njyewe nizera ko ngo nshobora kugira. Noneho ntandukanyiriza kwizera k'umwuka w'ubuhanuzi. Biroroshye cyane, biroroshye cyane, kubera ko umwuka w'ubuhanuzi ni iki? Ni impano ihabwa n'Imana nyine, no kwizera kwa Yesu n'Imana ihabwa n'umwuka, ni na Yesu wenyine. Umwuka w'ubuhanuzi ni ukumenya ibizaba, ni ukureba ibintu, ni ugukomunika n'Imana direct, ukajya kureba nk'uko Imana ireba, ariko ntabwo ureba neza nk'uko Imana ireba, ariko ikwibiraho. Hari ahantu havuga ngo mu minsi, ni muri Yesaya, abakobwa banyu n'abahungu banyu bazahanura. Mbese uko guhanura baba No, kuhe? kuko kwizera nk'ukwa Yesu ari umwuka w'ubuhanuzi. Ubuhanuzi, umwuka w'ubuhanuzi se nturi Bibiliya muri iri clear. Bibiliya ni iri clear, ntabwo tuyigenda ku ruhande. None se ubwo mfite umwuka w'ubuhanuzi mba mfite kwizera nk'ukwa Yesu, nibyo? niko Bibiliya ivuga. Ivuga mfite bijyanye mfite kuri theoloji cyane nawe, kandi pasiteri no oya, kuko ubwo amaherezo twagira totoloji yo twitiranya ibintu. Ariko nibyo turi kwizera kwa Yesu, yego, uko Yesu yizera nka ye, kwizera nka Yesu nk'uko Yesu yizera se. Umwuka w'ubuhanuzi No, kuko kwizera nk'ukwa Yesu ni umwuka w'ubuhanuzi, ariko kwizera kwa Yesu ni uko Yesu yizera nk'uko Yesu yizera akizera se, nanjye nkaba mwizera nk'uko nawe yizera se. ariko uko kwizera oya, niba wizera Yesu ubwo urizera Yesu, ariko kwizera nk'ukwe ni ukwizera kwe nyine aguha kuko wizeye. Yewe wowe biragoye. Kwizera kwa Yesu, yego, kwizera kwa Yesu igihe ngufite yego, ubwo mba mfite byose. Ubu ufite byose, nibyo navugaga. Noneho kwizera Yesu n'abadayimoni baramwizera, barakugira vala. Noneho kwizera nk'ukwa Yesu ni umwuka w'ubuhanuzi. Katurebe. Kwizera kwa Yesu nibyo. Kwizera kwa Yesu, iki Kinyarwanda cyangwa kwizera kwa Yesu ni Yesu kuguha, ukizera n'ukwizera Imana, kandi nk'uko Yesu ateye donc niwe ubivana akabigushyiraho kubera kumwizeye, urumva? Ariko kwizera nk'ukwa Yesu ni umwuka w'ubuhanuzi, ako ni impano zose reka zigenda zuzurizwa. Nuko ntabwo uzi ko uwo mwuka w'ubuhanuzi ufitwe n'urubyaro rero, ubwo aho nshaka kugera, ushobora kuba ufite umwuka w'ubuhanuzi rwose, ushobora kuwusobanura pe ukigisha ukabyira uti, ariko udafite kwizera kwa Yesu. Right? Icyo cy'ingenzi rero ni ikihe? Ni ukugira kwizera kwa Yesu cyangwa kwizera kwa Yesu? Kwizera kwa Yesu. Uko ufite kwizera kwa Yesu byose biruzuzwamo. Voilà. Nibyo nuko nawe ubona ngaho kugera, kugira ngo abantu batazajya bitiranya ibintu. Kuko ushobora kugira kwizera nk'ukwa Yesu
ukaba ufite umwuka wanuzi ariko ukazaba wa wundi ngo mwa ngo twarengishije ubuhanuzi twakijije abarwayi twagize gute twakoze iki twagize dute twagize dute akavuga ngo sinigeze kubamenya. Ni ukwizera kwayo duhabwa n'uko tumwizeye akaduhindura akakuduha nyine uko kwizera kwe konyine gutuma duhagarara mu bigeragezo birenze urugero kandi tutufaso dufite kugeza Kwizera nk'uko ni ukuvuga ushobora gukora nka Yesu ariko udufite kwizera kwe. Nibyo ushobora gukora nk'uko yakoraga ariko udafite kwizera kwe. Ukagira neza rwose ukaba ukita ku barwayi kugira ngo ko mugani zirabikora rero uko kwizera mama Mike akaba yabazaga tuko kwizera kwa Yesu twakubona gute twakubona dute ni uko umwizera babiduhaye turasaba ukwizera Yesu kugeza aho aguha kwizera kwe twebwe twizera nk'abana batoya tukizera Yesu ako tugomba kubikora n'imitima yacu yose n'ubwenge bwacu bwose tukamwiha burundu nta kintu na kimwe turi erega buri ikibabaje nuko abantu twibeshya tukagira ngo turi kubeshya Imana kandi Imana ntibeceka ntinaryaryika ahubwo niwe uri kwibeshya igihe cyose tugifite ibintu tugundiriye buri wese agira ibintu bye buri wese afite uko burya umuntu niwe wimenya azi ibimugora kurekura ariko uko turushaho kubigundira niko twiyima amahirwe yo kugira ngo tugire kwizera kwa Yesu kuko ntabwo Yesu azakwambika kwizera kwe azi kuri kukumisiyuzinga Yesu narya ruswa Yesu ntabwo ushaka kumugurira ngo dore nakoze ibi byose nka wa musore w'umukire Yesu yabwiye ati harabura kimwe genda ugurisha ibyawe byose uzungurikire nicyo cyonyine yari abuze umusore biramunanira arahaguruka aragenda ubwo rero natwe niba tutarugurishije ibyo dufite byose mu buryo bwo kuvuga ibyacu byose ibyo tugundiriye byose by'iyisi tukabireka tukabigurisha tukagenda tugakurikira Yesu ntabwo tuzagira uko kwizera kwe turi guharanira ubusa rero kuko tuzatsindwa kuko bazahagarara bonyine n'abafite kwizera kwa Yesu nibo bonyine bazabasha guhagarara kuki Yesu yamurebye akamukunda kuki Yesu yari murebye uwo musore rwose akumva aramukunda ni umwete we n'uburyo yakoreshaga imbaraga ze zose ngo akore ibyiza ariko akamugirira n'impuhwe kubera ko atazi icyo akwiriye gukora uriya musore nta buryarya yari afite nta buryarya yari afite ntabwo se yaracunguye nuko yumvaga rwose nta ntongo yamwiyeretse uko ari bivuga ko natwe rero dushaka kumera nk'abadafite uburyarya dushaka imana koko dufite kwizera muri Yesu rwose ariko tutarageraho dushobora gusarendinga byose biriya ndirimbo nguhaye byose hariya ni yakangahe mucunguzi wanjye mwiza nguhaye byose igihe cyose tutari twahe Yesu byose ni amahirwe dufite yo kuzahagarara urubanza wenda ishobora kuba ari uburyo buca intege ko ni uburyo butumotiva nibyo navuze ngo iminota yose tumara turi kwiga buri munsi uko dusenga uko dusoma ibitabo by'Imana niko turushaho kwegera Yesu ni naho arushaho kutwereka icyo dukwiriye gukora kugira ngo iyo gift iyo mpano yo kwizera kwe tubashe kuyihabwa ariko ntahacu ntabwo azigera dufursa wo kuvuga ngo turayishaka iyo gift tukarekura byose tukamuha byose kugira ngo atuguranire atuvunjire icy'ingenzi kizatuma duhagarara tudatsinzwe Imana rero dufashe kugira ngo tugere ku rugero rwo kugira kwizera kwa Yesu.
niba nta wundi ufite icyo yongeraho, Nowela yacecetse cyane. Ubwo ngubwo nadusengere turangiza, niba abishoboye, natabishobora muze hadusengere. Nowela ntabwo ubishoboye. Muze mwasenga. Dusenge. Mubyeyi mwiza w'impuhwe n'imbabazi, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye yuko buri gihe cyose uduhora iruhande, tugushimiye ko utwigisha nubwo tugira intege nkeya. Ndagusaba ngo uhendahenda kugira ngo muri iki cyigisho gikomeye cyane cy'intambara ikomeye kandi iheruka y'urugamba hagati y'ikibi n'icyiza, uduhe gufata uruhande rwiza. Amena. Abana bawe tujye kuruhura intekerezo, uduhe gusinzira ibitutsi by'icura, bagiye ku mirimo kandi ubane nabo, ejo uzongere kuduhuza tukiri bazima. Mu izina ryiza rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. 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 Nakoze rero, muramuke. Ahesha.